byaroroshye guhamagara kuri telefone n'undi kuri telefone uri hehe ndahangaha guhita kugeraho ni segonda rimwe asigaye mugahura ibyo muvugana mukabivugana mukabisoza uyu munsi umuntu asigaye kuvugisha kuri telefone mukanabisorezaho ubundi wambwira se ubundi ngo bubyacika gute ntago byacika usibye kami ka muntu n'icyemezo wewe ubwawe wifatiye ukicara ukavuga uti gusambana kwanza cyangwa kuryamana n'abantu benshi batandukanye ndabiretse hari uburyo ugomba no kwicara ukavuga uti hari abantu donc hari ibintu buri kwikururiramo imyuka yabo ibitekerezo byabo intekerezo yabo imivumo yabo imitongero yabo ubukire bwabo byose buri kubyishyiramo uko uri kubyishyiramo rero iyo wamaze kwifatira icyemezo ukavuga uti ejo bundi ibi bintu bizaba bindiho reka mbyirinde nabyirengagize wewe ufata icyemezo cyawe burundu cyane icya kabiri niba uri umugabo ukumva ko uri kujya gusambana menya neza yuko kwanza niba abusambana nabo baziranye n'umugore wawe uyu mugore uri kumwica njye nta nubwo mvuga ngo uri kumwica rimwe ubu umwishe kabiri cyangwa umwishe gatatu umwishe gatatu gute aho wagiye gusambana urahasiga ubutunzi n'ubumuntu bwawe icya kabiri umusigiye doko aba bana ari hamwe nabo wasahuye urugo kuko umuntu muri busambane ntabwo uri buvire mwaho muragira ibyo musangira by'ibyo kurya ibyo kunywa uramuhereza tike cyangwa se umuhereza ibyo ajya gutungisha urugo rwe hanyuma nawe urwawe wamaze kurusahura umugore wawe usize inyuma umwishe bwa mbere mu butunzi ubwa kabiri no mu buryo bw'amarangamutima kuko aho nuhava ntabwo uri bwongere gutekereza ku mugore wawe urahagera wenda naho utamubwira nabi naho utamubwira gute cyangwa ngo umutonganye ariko uramugeraho nyine ibibazo byawe wabikemuye umugeraho ubona ari umuntu usanzwe hari undi wahoze wita sheri uhindura ijambo nanone uryita sheri undi nubwo wamusize mu rugo ubizi neza ko ari sheri wawe 100%. Ntago bihita biza. Aho rero wa muntu ubu uri kumwica indirectement. Yaba yabimenye cyangwa atabimenye ariko ubu watangiye kumwangiza. Noneho iyo atabimenye aho uranakomeza. Uko ukomeza niko wowe ugenda urushaho kuraruka. Uyu muntu akazashiduka ameze nka hari ijuru rimugwiriye. Ubu uwamaze kumwangiza rero. Kandi uyu muntu ushidutse ameze nka hari ijuru rimugwiriye kugira ngo icyo kintu cyakire biramuvuna cyane. Urumva bikaze? Ntago biba byoroshye rube. Hari umuntu uvuga ngo rero ko ari nko mu rugo akabwira mugenzi bati sha umugabo wanyanyaduje gusambana. Umugabo we? Doko umugabo yagiye gusambana nawe uhita ujya kumwihimuraho urasambana. Ubwo niyo mvugo nari ngiye gukoresha. Umugabo akabwira undi mugabo mugenzi bati umugore wanjye yanyanduje gusambana. Cyangwa umugore akabwira undi mugore mugenzi we umugabo wanyanduje gusambana. Ariko reka nkubwire ikindi kibazo tunafite ahubwo ari cyo tunavugaho cyane uyu munsi umenye tutakiri seriye. Ubundi hari ubuzima bwawe rube butandukanye n'ubwuriya muntu kabone naho yaba ari impanga yawe. Kumbwira ngo umugabo mwahuye akuze nawe ukuze ese yabikwanduje gute ni wagufatiye icyemezo se cyo kugira ngo ujye gusambana cyo kugira ngo ubijyemo? Ariko ibintu mvuze si bishya mu maso yawe mu matwi yawe. Ntago ari bishyashya nyine turimo turabwira abantu badukurikiye. Yego. Umugabo kwanduza gusambana gute cyangwa umugore kwanduza gusambana gute? Wakwicaye wewe ukifatira icyemezo n'ubuzima bwawe bw'ejo hazaza. Yego. Kuko ubuzima bwawe bw'ejo hazaza si ubw'uyu mugabo. Yego. N'ubuzima bwawe bw'ejo hazaza si ubw'uyu mugore. Arube uyu munsi turi kumwe gutya ukagenda tukagenda mu muhanda. Imodoka ikankubita ikanca akaguru. Yego. Usibye kubabara no kurira. Ukavuga uti Imana we mama minyone twahoranye we imodoka imuciye akaguru. Uragera kwa muganga unsuri. Ariko nurangiza utaha ujye kuryama ku buriri. Yego. Ngiye sigare ndyamye kwa muganga. Sibyo? Ushobora no kuza ukanzanira n'ingemu ihagije n'ibyo bitaruka binyishyurira. Ariko ububabare ninde ubusigarana? Ni wowe. Ninjye. Ninde uzagendera ku mbago? Ni wowe. Ninjye.
ninde uzananirwa kwihereza ikintu ni njye ntabwo ari wowe. Kuki kuri iki kintu tutifatira icyemezo? Hari ibintu byinshi twagombye kwicara Albert kabone naho ari ku mwana wabyaye, njye mvuga ngo ni umwana wabyaye cyangwa umubyeyi wakubyaye, hari igihe ari wewe ufata icyemezo ukavuga uti iki cyemezo ngifashe atari ngombwa yuko ngisha umwana nabyaye inama cyangwa ngifasha atari uko ngisha umubyeyi wambyaye inama. Yego, iki cyemezo ni njye ugifashe kuko n'ubuzima bwanjye n'ejo hanjye hazaza ntabwo ari ejo ha Albert. Yego, uyu munsi nawe Albert hari ibintu byinshi dushobora kwicara tukajyaho inama njye nawe, ariko inama uri bungire risike n'inge zizazaho n'ibyiza n'inge bizazaho. Shobora kukugira inama nkakubwira na Albert nibyo rwose uriya mugore mucire bugufi n'ibiki byose, ariko ugasanga wenda kumucira bugufi biri butume ubuzima bwawe bwose buzahinduka zero. Aho rero niwe ufata icyemezo, ntabwo ari igihe ukigufatira. Kabone naho naba nakugira inama ariko icyemezo niwe ugifata. Yego, ngo ukajya kumva ngo nimungire inama ngo umusore yaraje arambwira ngo arankunda, ubu se mwemere cyangwa mwange? Numwemera ibizakurikiraho ni weho, numwanga ibizakurikiraho ni weho. Nta wundi muntu, nta umuntu ufatira undi icyemezo. Ahubwo iki ngiki aricyo twiga kubaho tuzi kwifatira ibyemezo. Ngo ubu se njye cyangwa mbyihorera, umuntu iyo nama arayikugisha, niba ushonje rya, niba uhaze byihorera. Neza kuki umuntu yaguhatira kurya kandi uhaze? Yego, ahubwo ikintu ushobora kungishaho inama ni iki, nicyo kumbwira ko nabuze icyo nteka, nakubwira nti njya gukora ikira kubona amafaranga uhaye. Yego, cyangwa genda wikopeshe dore n'akazi karabuze, amafaranga nuyabona uzishyura uriya, ariko sindi bukubwira ngo rya cyangwa bireke. Yego, ibyo ni wowe wifatira icyemezo bitewe n'inzara ufite. Rero n'uyu mugabo umbwira ngo umugore yanyanduje gusambana, niwe wifatiye icyemezo. Yego, niba yumva gusambana ari umwuga nawe ukore, afitemo inyungu. Yego, niba yumva nta nyungu zabyo nabireke, afata icyemezo kimwe avuga ati ufite umugore wanjye nzabana nawe n'abana banjye, we niba nabikora nakomeza urugendo. Ariko ntabwo wambwira ngo ibyo runaka ari gukora nanjye nibyo nzakora kubera ikiza. Oya, icyemezo ni icyanjye, ni njye ugomba kukifatira, ntabwo ari wowe ugomba kukimfatira. nuko gahunda zimeze cyane rwose. Harimo nyine umuntu ushobora ngo Albert yanyigishije gusinda. Harimo yego, gute se unyigisha gusinda? Warabinyigisha ariko nimba mbona ari byiza nimbikomeza, nimba mbona ari mbi nimbireke. Gute se nabikomeza kandi mbona ari bibi? Niba ntangiye kubona ko Albert yanyigishije gusinda, ni nicare nibaze ngo izi nzoga ndi kunywa ni ngombwa ko nkomeza kuzinywa cyangwa nzihorere? Yego, iki kigare cy'abasinzi ndimo nkigumemo, mfite iyihe nyungu yo kuguma muri iki kigare cy'abasinzi?